bamba kuvani wabandi nayo boza kwirembe bambe we ireke inzira mungi nzara unami abo kandi wowe wagize imana nayo boza kwirembe bambe we mukomere cyane baramukije n'umukunzi wanyu mako nkuko bisanzwe ndaje ndasusurutse kuri uyu munsi wa Mungu Jumapili ya leo ndaje kugira ngo tuganire kandi tubazanya dushaka ibisubizo dushaka umuti kubera ko ibintu ntabwo byoroshye muri iminsi gusa uyu munsi kuba Kristo cyangwa se abakristo abakizwa babandi bakurikira Yesu Kristo uyu munsi ngo no munsi ukomeye cyane no munsi wo guhimbaza Pasika umunsi wo kuva mu rupfu umunsi wo kunywa kuri ya mazi umunsi ayo mazi nyine niyo ya maraso yavuye mu rubavu rwiwe ngo avanze na maraso niyo ngomba kuvuga ngo ayo maraso yasesetse kubwa benshi urumva ko ntabwo byoroshye rero ngira ngo uyu munsi nyine nabibonye ndikubira ku mateleviziyo uko igikorwa kigenda murantungaje wese imperutse mu kiriziya mugabo ndahura kubera ko nteraho ijisho kandi no gusoma bitabo byeranda ndabisoma nibisanzwe rero kwa mako nibisanzwe kandi ngo uyu munsi nyine ni hahandi barya wa mubiri wiwe nyine urumva wa mukate ibyo navyo urumva simbiherutse ariko haraho rimwe na rimwe nyine ngerageza nkareba icyo bisigura icyo bisobanura ubwo rero mbahaye Pasika nziza mwese aho muherereye abayihejeje urumva naho mwakutaha abatarahashikira naho mwihangane ubwomba bibagereho ariko kandi uyu munsi ntabwo woroshye n'ukuri uyu munsi ntiworoshye kubera ko maze iminsi mu gacirire maze iminsi mpuze maze iminsi ntari kuboneka nk'uko bisanzwe kandi n'ubu urabona ko ya foto yangagiye ntabwo iboneka ukuri kwamye ariko kandi ntabwo ari kamera zabuza ahubwo naryo n'umwanya ibyo byose rero mubyihanganire ndaramukije inshuti za mako aho ziherere hose ku isi abari muri Afurika abari muri Amerika abari muri Aziya abari iyo za Australia nkuko numva babivuga abari hariya hakurya mu Burundi abari mu Rwanda abari muri Kenya Tanzania Uganda abose ndabaramukije n'abari muri SADC cyane abantu bari Mozambique bose ndabaramukije Malawi nuko za South Africa mwese mwumve ko mako ntaho yibagiwe ariko kandi ntibyoroshye muryame mwiseguje inkoni muryame mwiseguje inkoni yo kugira ngo mwikize imbwebwe zirara zimoka inyuma y'urugo ubwo rero nduze ku ijambo nyine nkuko bisanzwe hariho amakuru yacicikanye ko FLN iri mu biganiro munsi y'ishyigana leta y'u Rwanda ibyo ngibyo narabwe ngo amakuru yose mwumva ntimukaya hinyure muvuga ko ntacyo amaze ahubwo abafite icyagambiriye yari ikinyoma banza bibaza ngo nyirayo kubera iki azanya aya makuru ashaka iki bigende gute nuwe mugambi niye ntumbero nuko rero bimeze ndumva aho ngaho uwavuga ko General Jeva ari mu biganiro nabo ngabo ubwo yaba afite ikibimutera amakuru afite cyangwa se amakuru ahimbye kugira ngo agere ahashaka kugera ibyo ni ibintu bibiri ikindi birashoboka nk'umuntu ko ashobora kubikora ku giti cye ariko bitiswe
FLN icyo nzi cyo gusa nuko yo makuru nta yarangiraho nta nayo nigeze nta nayo nabonye ahubwo uyavuga ninde agomba iki ashaka iki bapfiki na FLN aho rero ntabwo ndi buze gusimbira kandi ku makuru ya Kayumba Nyamwasa na leta ya Kigali na Uganda bari mu biganiro bahuriye he bapfa iki ibyo ni ibintu ugomba kwibaza kubera iki muri iki gihe bimeze gute ibyo byose rero birashoboka ariko kandi banza ngo wibaze ngo kuri handi muvuga nyine mu kirimi cy'amazuru ngo kuri source isoko yayo makuru ivuye kubera iki ninda yatanze kubera iki uyu muntu ari wafite bena aya makuru gusa ayahabwa nande bigenda gutashaka kwerekiza umukumbi w'abanyarwanda he ibyo byose rero ni ibintu ugomba kwibaza ukiha igisubizo utakwiha igisubizo bikaguma mu kirere ntubijugunye kandi ntubyange ahubwo ugakomeza kubitekerezaho ibyo rero simbitindaho bya Kayumba Nyamwasa kuko ibyo ngivyo birandenze kubera ko uwo Frank Major Frank atanga ayo makuru baraziranye neza jewe nababwiye ko nigize kugana na Frank baraziranye na Kayumba ikindi barakoranye ikindi bafite byinshi cyane basangiye ubwo urumva rero ko kujya kumuhinyuza aho ngaho naba ndengereye ahubwo giye ushobora kumbaza kuri ibyo ngiyo bya General Jeva ibyo byo nshobora gukurura ha makuru nayo ariko aya makuru atari ijana ku ijana kuko mba mfite aho bigarukira ariko kandi kuryo umuntu atantwara buhumye ayo makuru rero na makuru yo kwitondera ikindi mubanze mumenye ngo kubera iki uyu muntu afite inkoni ebyiri afite inkoni ebyiri zikubita ahantu habiri kubera iki iyi inkoni iri kuri General Kayumba Nyamwasa no kwa Jeva abantu babiri batandukanye ariko kandi bose bakubitwa kimwe uyu ninde wundi afite inkoni imeze uko nguko FPL nayo murabizi neza ko abo bantu babiri hari uwo batavuga rumwe namba batigeze banavuga rumwe ariwe FLN hari na Kayumba Nyamwasa bahoranye kandi bafitanye amabanga n'ubundi murabizi neza ku minsi yashize yababwiye ati muri umuntu wa General Kayumba Nyamwasa ubu ngubu ari degembya arafunguwe I Kigali ntabwo agifunze ese ayo makuru ni impamo mwayakoreye ubucukumbuzi musanga nibyo niba ari byo rero birashoboka ko Kayumba ashobora kuba ari hariye noneho rero kubera iki uyu muntu ari we abafite aya makuru kubera iki ushobora kwibaza ukavuga ati none siko na Gisovu kibuye duhereza andi makuru kandi akaba ariyo nawe akorana nabo birashoboka ko umuntu ashobora kuba afite aho avana amakuru akayatanga uko ari ariko nta yindi ntumbero afite ariyo kugira ngo abanyarwanda bavane ibishishwa ku maso bacaneho amakara ya yandi y'umubanga bacanye umubanga murawuzi ko ni ikara idapfa gushira mu mbabura uko ryishaki ubwo rero icyo nababwira kimwe nuko ayo makuru ndiko ndayatohoza neza ndi kuyakurikirana ariko ntimugire ngo ni bya bindi byo kuvuga ngo nuko ngo mbone ibyo mvuga oya agenda ashobora gufata n'indwi ama indwi zibiri nikorera ibindi atarwa ngo nze gutanga makuru yo kugira ngo nshiture abantu ariko kandi nakomeje gutekereza kubera iki Frank aya makuru y'ingwano ibigiye kuba ibyabaye ari wayazana ibi ngibi nkaba mfite rero impamvu nibaza ibyo ngibyo kubera iki Frank yumva ko FLN ayifiteho access amakuru y'abantu muri FLN bande bakorana nabo bamuha ayo makuru ni bande ibyo navyo ndabyibaza okay ikindi nuko hari byinshi cyane yihendaho cyangwa se yibeshya hari byinshi cyane avuga ugawabishira muri analyze ugasanga nibyo ariko kandi ntabwo yanzoka yari kuza ngo ibwire Eva ngo nyamara rero ngo barababwiye ngo ntimurye kuri iki giti ngo muzakomeze mu bigiruko ngo harimo ukuri gukeya kujyana mwirimbukiro cyangwa kujyana mu mutego kujyana mu rugogwe ibyo bintu nta muntu ashobora kuza kuguhenda nta kindi kintu kitakuzaniye ariko ashobora kuzana akantu ukagakurikira kari kukujyana handi hantu ibyo bintu rero ntabwo nshaka kwivuga aka kanya kuko mfite umwanya urambuye wo kubitekerezaho no kubishyira ku murongo kugira ngo bibe byasobanuka neza atari ukuvuga gusa ariko mumve ko amakuru ndayafite nanjye ntabwo nicariye gusa
Muri make rero reka nduge ku ijambo kandi ijambo nyamukuru ry'umunsi no gutabariza Mako Mako ngo ibi soroma ndandura ibinyenzi makwakwa ibi vagundu ibiheza bugingo byabicanyi ba Kigali ngo bishaka kuza kumubuza ubuzima ariko kandi Mako n'ukuri ntabwo mpizwe uyu munsi kandi si n'uyu munsi mpenzwe ya makuru rero nkayo ngayo yagiye angeraho ahara yandi nange nibonera avuye nyine ku isoko cyangwa se mu mutekano w'ababijejwe ariko kandi ibyo ngibyo ndabigendera Mako ndabigendera ikindi ntabwo ndi wa muntu atinya urupfu cyane kuberako urupfu navutse mfumbatanye nago wa munsi mama amvyara ku isaha ya saa 9:15 zo mwijoro navutse mfumbatanye n'urupfu neza turagendana ntabwo gwigeze runsiga sinarusize umunsi tuzatandukana nago rero ni wo munsi nzaba mvuyeho kuri isi ariko kandi ye nkuko nikukiye abakurikiye imisa mu gatondo ku isi nijuru urupfu ntabwo ugomba kuba hutinya urupfu kuko uburi kwirengagiza ikintu uzakora n'ubundi ninko kwirengagiza urupfu ko rubaho ninko kujya arabivuga neza baremye ati nukunya aho uzorima cyangwa ukarima aho uzotema so ibyo bintu rero birumvikana jewe Mako ntabwo ndi wa muntu numva ko gupfa ari ibintu bidasanzwe hoya nibintu bisanzwe nibintu twarimanywe nabyo lazima bibe ubwo rero kwihenda ko udashobora gupfa uba uri kwiboha cyane uri kwishyira mu gasho kubera ko urupfu rubeho nta muntu mwiza cyane gwigeze rutinya nta muntu w'igihangange gwigeze rutinya nta muntu sinzi ibintu waba wakoze na Yezu ngo yahonjeho yagezeyo nubwo atate byo cyane ariko yagezeyo kubera ko yari yambaye wa mubiri urumva rero ko uwo wundi rera kubwira ko we atazapfa abari kuguhenda ikindi hari aho ibikorwa dukora kugira ngo ntiruzire umunsi utari uwago tugwegezaho gusatubwira ati wowe rupfu rero umunsi wawe ntabwo urashika n'uyu ndabona uvise amerwe cyangwa ameri yo kuza kuntwara ariko cyangwa se ufite kiherehere cyangwa shauku yo kuza kuntwara ariko uyu munsi ntabwo ari uyu munsi subirayo ni bya bindiro dukora byo kwirinda tugakora ibikogwa bijyanye nyine no kugira amakenga ariko kandi birakunda kubera ko siwo munsi umuntu azakubwira ko umuntu ari igicucu cyangwa ntabwenge afite kubera ko yapfuye yiyahuye byagenze ku uwo ngo ntabwo abazi definisiyo y'urupfu cyangwa se insiguro y'urupfu n'uwo munsi nyine niwo basezeranyeho wa munsi wavukaga mu bamwarakoze amasezerano ati rero urupfu uzoza kuntwara uyu munsi ibyo bintu rero kwa Mako rero ngo hariho abicanyi bahambaye gose abicanyi bakomeye cyane abicanyi ngo bavuye mu bubirigi baje hano muri Amerika rero ngo hariho agahimbiri akagabo Mako chance umugabo kwa mubona ari umugabo abandi bakamubona nk'agahimbira abandi bakamubona nk'akagabo umutari pfana kandi nyine atari wa wundi abigura cyangwa abitira ahubwo nibyo yavukanye niko akoze bagomba rero kuza ati uriya mushenzi mugomba kumucecekesha ibyo bintu rero ndagira ngo mbabwire ko biriho n'ukuri kubera ko Mako nyine ni wa wundi wa wundi yikukiye nkuko nabivuze abo bicanyira ati nta muntu agomba kwikukira nkuko nguko tumureba ibyo kuri jewe ntacyo bivuze ahubwo abo bicanyi rero bafise indiri cyangwa se ibyo nakwita imigambi yabo icurigwa muri Arizona ni hano hirya impamvu mvuga hano hirya nukubera uburyo bwo kugenda kwiyunguruza no muri Amerika buroroshye nukuvuga ngo ufashe imodoka ugahaguruka ukagenda warara usohoyeyo kandi urumva ko ntabwo ari kure ikindi n'indege naka kanya tuvuga nyine ukaba urakorotse ku gihugu cy'indege urumva ko Arizona rero ni hano hafi imbere yanjye ariko kandi imigwi yabicanye niho yicaye uwo mwicanyiro yavuye mu bibiri ndacyarondeza izina ryiwe bafise amakuru nyine bagomba bayame nzi neza ko hariho amakuru make mfise ariko ndashobora gutangaza aka kanya ngo ariho rero bari gukora imyimenyerezo cyangwa se bari mu migambi ariko kwa Mako sinzi impamvu bibagora kuko Mako n'akavovo karampagije sinzi impamvu bibagora ndagira ngo mbabwire rero ko abo bicanye maze igihe migana nabo byatangiye 2014 Mako ngo yakoze indirimbo bita muniga ntama ariko si ibyo gusa ahubwo hari igihe hariho igikundi cyangwa se umugwi w'abantu wavuye muri Arizona baje
kuremenanya hano mu masemina bavuga ko ngo baje gusigura ngo ibya iby'imanza za arusha ngo na gacaca n'ubwicanyi habonekamo abatamakazi cyangwa se abakenyezi cyangwa se abagore bakuze ati twebwe rero twishwe nabi byagenze uku ati rero ibyo bintu byarabaye abo bantu nsanga n'abakongomani bavuga urimi rw'ikinyarwanda ngize ati mwababyemwe ko mbazi ibyo bintu muri kuvuga ko ari ubeshi ko ari ikinyoma bagize ati nuyu yaradukomerekeje tahubwo yaratwibukije tireka ati rwose tireka bararira abangize ati rero ahangaha mako bagenda bamutwaye amaguru hejuru ariko ngize ati oya uku n'ukuri mvuga n'ukuri ntabwo nshobora kwemera ko aba bantu bakomeza kubeshya bwarakiye rero turataha babona n'ubundi kakagabo karagarutse n'ubundi mako ngize ati oya ntimukomeze kubeshya ibi bintu bari bahagarikiwe n'umuntu rero witwa nde witwa Hakizimana Clement ngo n'umunyamakuru sinzi ibyo bari gutohoza harimo ni komite y'abandi bakobwa bavuye New York ngo bari muri ibyo bintu ngize ati ibi no bubeshi n'ikinyoma baci bahindura topic rero bashira ku bindi bintu bavuga ku bindi bintu ariko urumva ku uwo munsi hari habavye kuva munsi rero mako yatangiye guhigwa bikaze noneho bikaze ariko kandi intore mu maremenanya yazo cyangwa se mu binyoma byazo zigenda zishyira mu mako bamuvuga uko ari nuko atari kugira ngo izina rya mako nyine byandavura ariko ntabwo bahiriwe n'uyu munsi ntibazohigwa ubwo rero kuba nshobora gufata amakuru avuga neza ko muri Arizona hariyo akagwi kabicanye cyangwa se akagwi kazantore za babandi banka amahoro ko bari guhiga mako ibyo ngibyo nibisanzwe ariko kandi baragabe kubera ko babigire neza ku buryo butomoye kugira ngo badahusha je sinzobahusha kandi naho bampamya ntibizobasiga amahoro ikindi sindi muri babantu bagenda bunamye ikindi intonde z'intore zirahangaha muri Houston Texas no muri America tugerageza kuzibona ikindi abahagarariye iyo leta yabicanye nabo turababona turabafite dusangira nabo tugendana nabo ibyo nta gitangaza kirimo igihe cyo kuba mu mwobo cyararangiye ubwo rero ndagira ngo mbabwire ko ndacyari handi n'ubundi sa West hano muri Houston Texas kuri 11-15 Fondren Road kuri 2401 ni apartment niberamo kandi naho nakwimuka vuba aha nzobamenyesha ikindi akazi kanje nakazi gasobanutse nk'atamakona biri gusa ubundi nk'abaninjiye mu kazi muri 3 miles away muri mayiro zitatu niho nkora urumva ko ntabwo bigoranye umburiye ku kazi wansanga imuhira ahandi muri department nkoramo mu kazi naho hariyo benshi cyane maze kumenya no gutohoza n'amazina barahari bashobora kubarangira mu bugomba rero muzanyandikira ati nibandi mukorana nzababwira ibyo rero mwumve ko iterabwoba kwa mako oya n'ukuri akana kavutse gapfumba se urupfu ibyo ndumva atari ibintu rero byo gutera ubwoba nshimira abagenzi n'inshuti ababanye bampaye ayo makuru mbabwira ko ayo makuru nyafite n'ukuri kandi ejo niriwe nyakorera akazi kwa makuru na yaronse kuwa gatanu ariko ejo nayakoreye akazi gatomoye ndumva nta kibazo rero gihari kindi kandi mugomba kumenya nuko abantu mukunda ibirori abantu mukunda kuryoherwa mwirinde kubera ko kwa makonko nabibabwiye ntabwo uburozi ari ikintu cyo kunkangisha ikindi kandi byatangiye na kare aho nasangira n'abantu nahaguruka gacupa kanye ngahagurukanye ngo uyu mugabo ntizera abantu ngiye no gusoba nagenda nkajyanye kwa ngo kajyemo ubwo buzi kajyamo ayo masobe ntangorane rero urumva ko abantu mwitonde ninde yateguye ibirori yabiteguye gute yatumiye bande byagenze gute hari bande banze kubiturugoye urebe ni bande muri kumwe ibyo rero nibisanzwe ndagira ngo mbamenyeshe kandi mbaremeshe ko kwa mako ibintu nuko nguko bihora kandi urupfu twagezeho gutera izuba inshuro itari imwe zitari zibiri ikindi kandi burya ntawo rutwara imana mu ijuru itarasenya burya ngo nishyiraho umuhuri kavuga ati genda rero mako rushobora kuza rukimonogoza nko kwa yo bari imana ntitereho ikidodo cyangwa se umuhuri ngo itereho kashe urumva ko nabyo birashoboka ni benshi cyane bagira impanuka ukagira ngo yapfuye abandi bagapfa bagasinzikara ariko ejo mugahura mu ibarabara kandi batwaje umuduga urumva ko rero ibyo ngibyo nibisanzwe reka mbabwire hari umunsi umwe
nyogokuru nyine yantumye kwa nyina wiwe karagatama kazi gashaje gose kashaje gose kapima nk'ipaundi zibiri ama nk'ibiro bibiri ariko gashaje mwumve ko kari gashaje bakampereza uturyo tunomba nombye ngo nshire ako gatama kazi ndi kumwe nababyaranje tukagenda na kareba nkavuga nti akakubera iki katapfuye cyangwa niko biturupfu kubira ko nta sura yako nari kumenya ikindi nti kari kwikuraho kari ikindi kari gakeneye ko gasigwa amase gasigwa amasa vanze n'amavuta akuze y'inka kugira ngo nyine kagarure umubiri kubira ko hose zari inyama hari hari abajejwe kubikora ariko ibyo narabyihweza n'amaso yanjye nkabireba kandi nkabibona ko gatama kazi rero naho ramvuga nti ejo kazaba kapfuye reka da umwaka ugashirundu kagaruka gusa umunsi wago nyine imana imaze guteraho ikidodo maze gukubitaho umuhuri karatashye ariko mwumve ko kari gakuze hari abashobora kukwifuriza rero gupfa bakagusabira gupfa nkuko mako yahora avuga ataka gatama kazi karakabije gusaza reka da ahubwo bakazarinda bashiraho bakusiga amase avanze n'amavuta n'ukuri baratambutse cyangwa se biyumvira ko wakombye kubutakiriho ariko uriho ikintu cy'ambere gutsinda ubwoba bituma abantu batsinda na gwa rupfu kuko urupfu ntabwo ari accident urupfu ni ikintu twavukanye twaremanywe ubwo rero ndumva abafite izo ngorane rwose mushire umutima munda kandi kindi ntimwiyahure hari byo dutegezwa kuvano ku isi dukoze byanze bikunze dufite ama projects menshi twifuza byinshi cyane ariko kuri iyi si hariho abantu wakandamizaji ni wenge abantu nyine bicari abandi kugatwe ni benshi cyane baba ndi bagomba ko abantu basingiza ama tugakora ibyo bashaka ariko bicaye kugatwe kaboro cyangwa se abakene b'abantu baciye bugufi ni benshi ibyo rero nibyo turwanya naho kuba twakwicara gusa ngo baratwica tukajya mu myobo oya ahubwo twebwe batwice tugenda kandi batwice dukora nibyo bidukwiriye ikindi kandi abo bicanye tubirukeho tuba dutanga amazina yabo icyo nababwira nuko muri Arizona mfite inimero nyinshi cyane ndashobora kuvuga akakanya ariko mfite inimero nyinshi cyane nyine zabo bicanye babagerageza ngo bahamagare bumve ko inamba yamako icamo bumve ko bimeze sawa nabitaba ntibagira icyo bavuga bene iyo nimero rero haraho mpita nyishira nkavuga ngo iyi nimero ni yabagesera kandi inyinshi ndazitinga kugira ngo cyangwa nkazandikira kugira ngo ndebe ko hari ikiri kuvamo ariko iyo nta kivuyemo ubwo ndavuga nti uyu nguyu yarafise intumbero kuko nta kindi nta bundi butumwa mpawe gusa ni ukudetekta gukontrola ngo barebe ko mako ahari aka kanyiro tuvugana ndahari kandi nta ngorane mfise gusa abibwira ko bwa bubeshi cyangwa se bwa buryarya bakoreshaga mbere ko bishobora gukora ntibigikora muri iyi minsi abantu bose ubu bashize amakara ku maso baracanye ijoro no